Kode z'ingenzi ugomba kuba uzi kuri telefone. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe kode z'ingenzi umuntu wese yakagombye kuba azi kuri telefone. Mbere yo kugira ngo dutangire, ndakwibutsa gukanda subscribe, like, hanyuma niba hari igitekerezo ufite cyangwa se hari ikibazo ufite, unyandikire aho muri comment, ubundi nze nkigusubize. Reka dutangire. Njye mugiye kubana banyita Darius Breezy. Okay, nta kindi tugiye kurebera hamwe rero uyu munsi, tugiye kurebera hamwe kode z'ingenzi umuntu wese yakagombye kuba azi kuri telefone. Hari abantu benshi nyine uba usanga atunze telefone, ariko ugasanga hari kode zimwe na zimwe atazi, kandi mu by'ukuri izo kode ari ingenzi cyane, umuntu wese yakagombye kuba azizi. Uyu munsi rero nizo tugiye kurebera hamwe. Hari nk'ukuntu uba ugiye kugura nka telefone, urugero, ugasanga telefone ntabwo wenda, urugero, ntabwo uzi igihe yakorewe, wenda iyo telefone ari nk'iya kera, cyangwa se ugasanga hari udusisiteme tumwe na tumwe nyine utazi muri iyo telefone. Uyu munsi ngiye kukwereka uburyo bwiza bwabasha kugufasha kumenya iyo telefone, buri kantu kose kuri iyo telefone. Okay, nta kindi uzakora. Kode ya mbere uzandika, uzaza ukande *#06#. Uzaza uyandike gutya, uzaza ukande *#06#. Iyi kode ni kode ya mbere ibasha kugufasha kureba serial number ya telefone, cyangwa se kureba icyo bita IMEI ya telefone. Ni ukuvuga ngo iyi serial number cyangwa se iyi IMEI ya telefone, icyo idufasha, nka cya gihe igihe dufite telefone, iyi IMEI uyizi cyangwa se ino serial number uyizi, igihe telefone babashije kuyiba, ahangaha telefone yawe uba ubasha kuyigaruza mu buryo bworoshye. Ni ukuvuga ngo nyine iyi ni nimero ya telefone, iyi ni nimero ya telefone. Igihe telefone yawe babashije kuyiba, hano yabasha kugaruka. Gusa uzitonde, iyi IMEI cyangwa se iyi serial number ya telefone nta muntu n'umwe uba ukwiye kuyereka, bitewe n'uko ushobora kuyereka umuntu, uwo muntu yajya kukurega, yakubona nyine, mbega nyine iyi IMEI yayibona, yajya kukurega, cyangwa se mbega nyine ni uburyo bwinshi yabasha gukoresha iyi telefone yawe akayikwaka, bitewe n'uko nyine nimero ayizi. Mbega nyine iyi nimero iyo uyizi, wowe uba uri nyiri telefone, uba uri nyiri telefone. Cya gihe igihe umuntu adafite ibyangombwa bya telefone, ushobora kujya kumurega, ya telefone bakayimwaka bakayiguha, bitewe n'uko nyine uzi IMEI yayo cyangwa se uzi nimero ya telefone yayo. Iyi ni kode ya mbere rero. Hari abantu benshi usanga iyi kode batayizi, kandi mu by'ukuri iyi kode ni nziza cyane. Reka turebere hamwe noneho kode ya kabiri nayo y'ingenzi cyane wakagombye kubuza. Nta yindi, uzaza ukande *# gutya, 0*# gutya. Ni ukuvuga ngo iyi kode yindi ya kabiri yo ikintu dufasha ni cya gihe igihe dukeneye kureba telefone niba itaramenetse touch cyangwa se niba itaramenetse tableau, tukareba niba telefone ifotora neza, tukareba niba telefone vibra nyine, amamikoro yose akora. Iyi kode nayo ni ingenzi cyane, wakagombye kuba uyizi, bitewe n'uko hari nk'uburyo ujya kugura telefone ugasanga wenda, urugero, yaramenetse, gusa ntabwo nyine ntabwo uzi ko yamenetse. Iyi kode rero izagufasha gutesitinga buri kantu kose kari muri iyo telefone, niba ari kazima cyangwa se niba ari original. Urabona nk'aha ngaha, hano uraza ugatesitinga touch niba itaramenetse. Ni ukuvuga ngo hano iyo uje ugatesitinga iyi touch niba itaramenetse, hano gutyo uri kubona ndi kugenda nyuzamo imirongo, iyo mpanyujije kariya gace ntabwo gakora, kariya gace ntabwo gakora iyo mpanyujije, iyo touch yamenetse. Nka kuri ukuntu uri kubona ndi kugenda nyuzaho hariya, ntabwo hakora nyine, mbega uriya murongo ntabwo ubasha kujyamo gutya. Reba nk'aha ngaha hano gutya, iyo hanze kujyamo haba haramenetse icyo gihe. Iyi kode nayo ni ingenzi cyane, nayo wakagombye kuba uyizi. Cyangwa se ukaza ukagaruka inyuma nyine bisanzwe, ukaza ugatesitinga kamera cyangwa vibration ya telefone, cyangwa ugatesitinga microphone. Mbega nyine hano ubasha gutesitingiraho ibintu byose. Nk'aha ngaha ushobora kuza ukareba kamera ya telefone ya nyayo, apana kuvuga ngo ni application, kuko hari igihe ushobora kugura nka telefone ugasanga bakoresheje application, bashyizemo application nyine ibasha gufotora neza, ukagira ngo ni telefone ifotora gutyo kandi ari application. Byose rero uraza ukabitesitingiramo hano. Nizere ko iyi kode nayo ibashije kugufasha akantu ku kandi. Urabona hano uraza ugatesitinga na speaker, ukaza ukareba buri kimwe cyose, amabara niba akora neza, byose nabyo ubasha kubireba. Iyi kode nayo. Nizere ko igufashije akantu ku kandi. Reka tuze tujye ku yindi kode indi kode nyine, tujye kurebera hamwe uburyo nayo ibasha gukoramo. Guys, nkwibutse gukanda like na subscribe. Narabwiye ko hano ni ibintu by'ubwenge gusa bijyanye na telefone n'utundi tuntu tugiye dutandukanye, tuzajya tugenda tutunyuza hano kuri Darius Tech. Indi kode, uzaza wandike *#12580 gutya, *369 gutya gutya. Uri kuyibona iyi kode, niko uzayandika. Hanyuma numara kwandika gutya, ushyireho urwego gutya. Urayibona iyi kode, nayo ni ingenzi cyane bitewe n'uko iyi kode idufasha kumenya igihe telefone yakorewe. Hari abantu benshi iyi kode baba batayizi, kandi mu by'ukuri iyi kode nayo ni ingenzi cyane. Iyi kode idufasha kumenya igihe telefone yakorewe. Ushobora kujya kugura wenda mu iduka nka telefone nshyashya, uzi wenda ngo yakozwe muri uwo mwaka kandi imaze igihe ikozwe, imaze igihe kinini cyane. Urabona iyi telefone yakozwe muri 2018 mu kwa 11 tariki 21. Urabona iki nicyo gihe telefone yacu yakorewe. Rero mu gihe ugiye kugura telefone, byakabaye byiza iyi kode uyizi, hanyuma ugatestinga igihe telefone yawe yakorewe ugiye kugura, kuko urumva nyine uguze nka telefone yakozwe muri iyo myaka, wenda muri za bibiri na cumi na kangahe, kandi turi 2020 na, urumva iyo telefone ntabwo icyo gihe ntabwo iba ikiri nshyashya nyine. Uba ugomba kuza ugatestinga, ukareba: ese iyi telefone yakozwe ryari? Ese ni nshyashya? Gutyo nyine. Okay, nizere ko nyiriya kode igufashije. Reka tujye ku yindi kode. Indi kode nayo uzaza wandike *# gutya, 9900 gutya, hanyuma uze ushyireho urwego. Uzaza ushyireho urwego. Iyi kode nayo ni ingenzi cyane bitewe n'uko ibasha kugira ute? Tubasha gukora reset ya bateri, tugakora na reset ya telefone, hanyuma telefone niba igenda gake ikabasha kwihutamo. Mbega nyine uko yari isanzwe igenda ntabwo ariko igenda nyine. Hari ibintu bimwe na bimwe nyine biba bigize ute? Biba bibaye reset nyine. Nk'ahangaha batiri ishobora kuba wenda hari ikibazo ifite, ukaza ukayigira reset, mbega nyine igasa n'itangiye bundi bushya nyine. Ishobora kuba ifite ibibazo bimwe na bimwe, ukaza ukayigira reset. Icyo gihe ukiyigira reset, hari ibintu bimwe na bimwe nyine, wenda urugero uba usanga waracokoje ugasanga ntibikora, cyangwa se ugasanga batiri yawe ikora nabi. Hano icyo gihe uba uyisubije ku murongo. Noneho uzazamuka nanone uze, ino kode ikora ibintu byinshi cyane, ni uko nyine ibintu birimo nzi ni ibi ngibi ngiye kubereka. Uzaza ukanda hano handitse delete. Hano ahangaha uzaza ukanda hano handitse delete. Ni ukuvuga ngo kino gihe telefone yawe nabwo uzaba uyishyize ku murongo. Hari ibintu by'amadump nyine, mbega nyine biba byarangirije telefone yawe. Hano icyo gihe telefone yawe izongera ikore neza akantu ku kandi. Guys, gusa izi kode niba wowe hari iyo ukoresheje ikanga, icyo gihe aba ari ikibazo cya telefone yawe cyangwa se ari version ya telefone yawe. Nuyikoresha imwe ikanga, ntuzavuge ngo twaguhaye ibintu bidakora, bitewe n'uko izi kode hari amatelefone amwe n'amwe nyine uba usanga bidakora. Niyo mpamvu mba ngerageje kwisegura hakiri kare. Nkwibutse, niba wowe izi kode zikoze, nyandikira aho muri comment umbwire asante cyangwa se umbwire ngo byakozwe. Hanyuma niba utari wakanda like, ukande like kuri iyi video kugira ngo ibashe kugera no ku bandi. Reka dusubire mu zindi video.